yuvugiye kumvuga amateka atariyo ahubwo wambaza kuki ukunda kuvuga gute nakubwira ngo wenda wowe imana ninjarwa ku buryo muvugana buri kanya ngo hari ingingo ujya kuvuga ngakantu ngo urimire kwisobwa kandi muri comment bajya bandikamo ko uvuga uburimi nibyo nakubwiraga kandi ibyo nakubwiraga ngo amateka yo kuvuga uburimi icyo si ikibazo kubera yuko ikibazo si ibintu bisanzwe bibaho niyo mpamvu nanjye nzamuye iyo ngingo ubwo wowe ubushaka kwirengera niyo mpamvu nshaka kukubwira ushaka kwirengera nshaka kukubwira amateka amenywa na nyirayo yego mbere na mbere yego abandi bashobora gufatira kubibabi kandi nje nyiri gitsinzi n'amashami amato amanini namato ni ushingiye no kugihimba nje mpari umva amateka akomeye nayahe abo rero bamvuga ayo ntariyo ntayo ntabwo babanze nka wa muntu nakubwiye ari mu ntariyo akajya gutera comment iri negate ntiturahura ntaho twagonganiye ntacyo dupfa ntanzi simuzi agatera ari negative urumva ko abari kwivugira ibye azagigira nayo mateka ese tuvuge ni urugero k'ibintu bibaho kuba tubwiye ibintu byinshi ukatubwiye ejo hazaza hawe bakakanya n'uwo munota umenye ko ugiye gupfa ugapfa nk'ejo ibyo watubwiye byose urumva byabirangiye ariko ntiwagenda wigaye wowe uba wumva iyo gahunda nyifite yo gupfa gupfa se hari umuntu ubyigenera uwo nguwo n'ufite imigambi nk'iyo afate gome asibe yapfa mbere yuko mpfa nuse ntuzapfa kandi ikindi urupfu rwanjye rumwe gutya uzi icyo rwateza urakizi ntabwo nyizi uzasaba imana ikwereke kubumbura page gusa urebe ibiri none se ni guha ubwo bushobozi none se bafi ni wewe nyine ni wewe nyine wapfuye sawa komera di none se wewe ni wewe nyine wapfuye ku buryo wapfa nge nakubwiye nakubwiye ngese mpfuye umva mpfuye hari ikibazo wahura nacyo iyo ni dosiye yawe nge ndikubwira kukubwira iy'amateka yawe y'ibigwi byanjye mpuzamahanga mpuzamakungu ndakubwira iy'umuruda mukuru perezida nyaperezida nyawe icyanzanye ntukizi yego icyamvukije mvukira mu kiraro kandi ku nzira mu museso rirasa mbona nkavukira ku mugabane umwe nkakurira ku wundi mugabane nkavukira ku mugabane umwe bukira ngeze ku wundi mugabane nkavukira ku gataka nkambuka inyanja nkagera ku kandi gataka igihugu gikikizwe n'amazi ntabwo abantu bamenye iyo mpamvu kuba ndiho ngezeza aya magingo ntabwo ari impuhwe z'agacya cyangwa z'uwo ari we wese uzi intare nahuye nazo ntabwo nzizi mwahuriraga ese wabaga mu ishyamba inzi amayira nanyuzemo ibigunda nanyuzemo urabizi nyine wahuraga n'intare wabaga mu ishyamba inziramire najye nsimbuka inzoka nasimbutse urazizi ntazo nabonye abicanyi b'abagome kabutindi batema imitwe y'abantu bayita amashu bayigurisha uzabona najye nsika yego uzi ibintu nanyuzemo kuri iyi si ya rurema sinabikwifuriza kuko hari umunyarwanda mbyifuriza bikamushikira navuze ngo kandi cyose cyo nifuriza umuntu yego njye aho navuye naho ngeze naho ngana nijya uhaza abandi bose bashyira agapira hasi kidundi njye nka pasipasi ku buri munyarwanda wese n'umunya East Africa n'umunyafurika n'uturiye isi kiremwamuntu ku isi nijya ugiye gupasa pasa agapira kagere ku kiremwamuntu imbuto foundation yose bose bazafatire kuri urwo ruzitiro ineza iza kwirakwire ikwirakwize na buri muntu wese yego nijye bigiye gushibukaho ariko buriya uzajya ukoranutse na Trump wabonye ko Trump bamutoye Trump baramutoye ariko abanyafurika nabonye bavuga ko ari ikibazo ku banyafurika nawe niko ubibona nkoze neza cyane mbere nari nababwiye kumanika ikiganza cy'amahoro
kandi kindi ndacyabitsindagira ikiganza cy'amahoro kigiye gutsinda kufata ibendera kubera cyanditsemo amahoro aturuka ku Uwiteka kandi bizira amahoro y'amahugu y'uburiganya ikindi nababwiye ko iyi si igiye guhinduka ihinduka muri buri positive cyangwa buri negative bazabyakiriza biri habiri ni ukuvuga Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyi myaka iyi ngiyi iyi manda biyamamarize hakagira uyatsindira yari gutsindirwa n'umugore n'umugore wari gutsinda aya matora oya n'umugore wari kuyatsinda umugore ni wari kuyitsinda aya matora nawe ari kuyobora oya ikibazo cyavutse ni gutya brafi oya nje mbaye mbabwiye uratuma ntava hanga hano no nje mbaye mbabwiye amerika buriya yari kuyoborwa n'umugore biza guhinduka ni nawe wari kuba next president biza guhinduka gute rero imana nyine njya mbabwira imana nta muntu yigorofanya nta wijya mu mwenda ubwo ngayo nguko nje ndi umuhanuzi w'ukuri kandi mba mbabwira ukuri kuba kuri iyi si muba mutazi uwo mugore yagiye ni amabanga uwo mugore yagiye kujyaho kubw'umugambi w'abantu ntabwo ari kubw'umugambi w'Imana ya yari yishize kubw'umugambi w'ubutatu bw'abantu ngapana umugambi w'Imana ubutatu no abasha kuvuga ngo ubucamanza bwo kwisi ikindi ubutegetsi bukomeye bwo kwisi ikindi inteko ya benshi ariko itazagira ukuri ubwo bari kuzarenganya benshi ukuri guke kwari kumaze kugenda kuboneka imana hirya hino imana imaze kwitamurura abantu bari bagiye kwirara babyine bakore ibintu byinshi ariko imana kubera itagibwa mu mwenda yagomba gufata umwana wakuriye mu bimodoka bihenze kandi yagomba kuzana umwana w'umukene niwe wagomba gusimbura hari kubera yakoze icyo kimenyetso yahise atebereramo muzakurikira ibitabo by'amateka ni nawe wagombaga kwamamara akamamara bose ari we bakunda bose n'utazi gusoma no kwandika n'utabona akajya yumva ko ari buri bu rahira ari buri butsinde uwo yitwa nde yitwa nde yagomba kuba umugore wagomba kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika afite ibisekuru bikomoka no ku bundi butaka bw'ibindi bihugu niwe wagombaga kuyobora kuko ubu ukomoka ushibuka ku babyeyi bombi bo muri kira gihugu ntabwo yagombaga kuba umudamu yagombaga kuba akomoka ari umudamu ariko afite inkomoko y'ahandi hantu ababyeyi be bombi atari bo kuri uwo mugabane niwe wagombaga guhita akaba ariko yakoze ikosa yonyine amanike intoki eshatu hejuru mu kirere ebyiri zisigara zireba hasi yari kuzamura atya byonyine nicyo cyari gutuma atsinda oya ngerega mujye mufatira ku ruzito mwarimu mba nababwiye we yari gukoresha ikiganza cy'amahoro ubwo ntiyakurikiye iby'abaruda barimo ni ukuvuga ikindi Trump ni mwe mwamushyizeho yakurikiye iby'abaruda ni mwe mwamushyizeho ikindi ikindi njye kankubwire ntiwaze ku isoko ry'amakuru isoko ry'amateka yego n'ukuri n'ubumwe bwa kiremwamuntu kandi bishingiye kuri theocracy mu mirongo n'imigambi y'Imana ishaka yifuza apana siyo technocracy ndi kwamagana siyo technocracy nawe ugashaka kuyiburanira ntuburanire siyo technocracy mbisubiremo Amerika amahirwe yarabonetse ku bagore
yaragiye yarigiye kuyoborwa n'umudamu yakoze ikosa amanika intoki eshatu mu kirere imbaga y'abantu yateranye ibyo nibyo byabaye imvo n'imvano ye yo kudakunda kwa byose kandi niwe warufite igikundiro kwisi yose cyahise cyose kirangira nk'isabune nka bombo nka bushi umurabyo uratinda naho cyanyuze nka spiriti nka kore ntiyamenya aho binyuze yego kandi kindi umuntu wari utiyumvisha ibyo ku isi bitewe n'uko nakubwiye yakuriye mu bimodoka akura mu buzima bwiza yari atarahuraho n'abagorofanyaje bagomba kumunyuza mu kumugorofanya bakamugorofanya akakanguka bagakangura ubwenge bwe none byakwikubitira kuri ya mahirwe imana yatse wa mudamu igahita iyamukubitaho ubundi akitegura kujya kurahira uwo ni uwo Trump none naza we mu byahanuwe mu buhanuzi bw'ibitabo by'amateka mu bakuru n'abakurambere ibintu ni bibiri ababona ko ari mwiza bakurikire filimu ababona ko ari mubi bakurikire amateka bakurikire filimu baraza birebere isi igiye guhinduka ku muvuduko impinduka isi nshasha igiye kuza ku muvuduko nagiye mbateguza abantu kenshi ngo bizaza n'akataraza kazaza kuko abisi ubabomboriye paje ukababwira ibigiye gukurikiraho batangiye kuvuga ngo uri umusazi katubihorere bazabyakiriza abiri isiraje barebe abari barigize karampenge aho ngaho ubikura hese wowe barafinda seko nge nababwiye nge ndi umusaza ukure buri kinyeza n'ikinyagihumbi havukamo umuntu wihariye udasanzwe kandi azanwa n'Imana avukamo umuhanuzi ukuri umufilosofe mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu incabwenge idasanzwe umuyobozi nyamuyobozi cyangwa hakavukamo umutegetsi nge rero navutse ndi umuyobozi nyamuyobozi nyawe w'ikirenga kandi mpuzamahanga mpuzamakungu wambukiranya imipaka nge ngeze ibugande ku bibazo byabananiye navuga kidogo byose bigakemuka uyeze ubugande nge mbahaye urugero ruto barafindura katufatira ku rugero rwa Afghanistan ntubona Afghanistan ugezeho byakemuka ntubona Afghanistan yego ntubona mukeba wa Amerika ko ari Afghanistan yego ntubona Afghanistan ko yayobowe n'igihugu runaka n'amahanga yose akajyayo ndabibona nasesekara kaburu ijambo navuga bose bahita bubahiriza iryo barafinda yereka kubeye none se wabuze inzira ikugeza katuvaho oya katuvaho tumanuke hagati Afghanistan hagati ku musozi wa Himalayas yego hagati ya Pakistan hirya na n'Ubuhinde nzageraho hagati nzahavugira ijambo ryihumure amakimbirane yabayeho imyaka n'imyaniko hagati y'Ubuhinde na Pakistan n'ibihugu by'inshuti allies zabo imururi ya ruhande abashyigikiye Ubuhinde cyangwa abashyigikiye Pakistan ibi byose bizarangira none sereka nkubaza banzu hashinga muhande ndacyavuga ikibazo uraza kukibaza nyuma yego urabona biriya biri Kongo urabibona yego biriya byose uko ntinda kurahira uko ntinda kurahira imiyaga ihuha amoya y'inkoko amabuno y'inkoko agaragara abaryi bimino baba bari tayari uzarahirira kuba ngo utinda kurahira uzarahirira utaratoye barafi ariko njyewe mukomeze mutinde muri ibyo guteze mutinda muri ibyo tegereza mwe ahubwo tegereza ntabyo gutegereza mugira inama mva ngo ngira inama ntabyo kugira inama kuko umuntu bagira inama ni uwayisabye ewe ntawe wasabye
ntayo nasabye ubwo urumva yuyingiriye ni nko gufata amazi uyamena ku butaka n'ubundi akengera mu butaka kandi umuntu afite inyota yo kuyamena reka nkubaze urambwiye ngo ugeze muri Congo ibibazo byaho byakemuka ugeze mu Bugande byakemuka Afghanistan nuko mu Buhinde nuko ubwo no muri Korea y'Ruguru nuko ubuze indege kugezayo ngewe ndakora ku mafaranga yanjye yanjye nimba uhamya neza n'umutima wawe kibiri mu Bugande cha muri Congo byakemuka ndakora kuri tike yanjye nta mundi nibubwire ngamfashe ngo ufatire indege ujye mu Buhinde sindajya mu ndege nakakoresheje intege intege nanye nkumva kuntu umunyenga wayo wimeze ariko ndemera nyigome ngo ufatire indege uje muri Afghanistan uvuga iryo jambo ibibazo byo bikemuke ugamije iki hagataho ugambiriye iki ugamije iki sha kuriganya gahunda uko zipanga wigerageza perezida nya perezida ntagakumugerageza kandi wigerageza kugorofanya umva perezida ibyahanuwe nibyanditswe ibigomba gusohora bitarasohora ikindi nk'akarorero gafatika kanyako ni ukuvuga iyo ntaza kuba narakandagiye ku butaka bw'iki gihugu hano nawe bwa uvuga ntubukiriho karakaraka urabeshya aho ngaho aba bose bidegembya bose nta n'umwe ubukiriho urabeshya abari kuri aka gataka ntibaba bakikariho abatakariho nibo babakariho nabakariho babakariho bari mu byago by'ibihekane abatakariho bari mu bibazo hirya no hino babari mu byishimo bidasanzwe ariko sereka nkubaze sibyo aho ni hamwe aha kabiri kankomeze nkutsindagirira ukuri kuba narasesekaye kuri aka gataka abari imbere mu gihugu n'abari hanze nta n'umwe wari kubahuza bari kurangwa no guswana no guhigana guhigana bahigana bahiganwa bahemukirana barimburana ariko kubera narasesekaye kuri aka gataka ikiganza cy'amahoro masamasa ujye umenya impamvu kuki tugitanga uzajye mu bitabo by'amateka reka nkubwire rero deba reka dusuhuza abadukurikiye ibice bitandukanye mudukurikiye murimo abari mu Rwanda hanze y'u Rwanda tubifurije kugubwa neza cyane natwe turakomeye nta kibazo kabisa turashima Uwiteka gahunda zose ziragenda neza gatanu kuri kamera turi kumwe na Barafinda n'ubundi tugiye kuganira ku mateka y'isi Barafinda tubahaye ikaze turaryakiriye murakomeye turakomeye nk'amateka amateka arakomera ze hari uwayamena ahubwo se hari uwayameneramo oya ni urutare rutagaragarira amaso ariko rukomeye cyane cya aho ndahumvise amateka y'umuntu ay'ikintu nayisi ay'imana ay'igihugu cyawe muri rusange noneho amateka buriya ntakinisha abe meza abe mabi amateka bamo ibice bibiri amateka meza n'amateka mabi we muntu udukurikiye tugiye guha ikaze nawe kuri Baraka TV urakora yahe mateka kuri ayo mateka yombi uzasiga yahe mateka urabarizwa mu kihe cyiciro cy'amateka ni cye kinyaga cya politike y'amateka urimo wabayemo wakuriyemo urimo uzasorezamo aho ngaho niho ruzengere uzasiga inkuru ikimusoza yego hari muhanzi wabiririmbye mu Rwanda azasiga inkuru ki musozi si ibyo byonyine irabizi inkuru irazungurwa yego amateka yukoze amateka meza ni umurage mwiza kubagukomoka w'igihangano ubuhanzi kuri iyi si usigira abazagukomokaho yego ubwo aho ngaha amateka ntawe uyagorofanya ngo ufate amateka mabi ngo uyagire amateka meza cyangwa ufate amateka meza ngo uyagorofanye uyagire amateka mabi icyo gihe ugiye kugigira n'akaboko ku Uwiteka kandi Imana iharanira ukuri yego ukuri kube ukuri ikiko kibi kiko
n'igitiyo cyitwe gitiyo ntibyitiramwe cyangwa ngo uriganye ngo igitiyo ukite ingoro ukite ikiko ngo ikiko ukite uriganye ukite ikitiyo ikintu ukite mu izina ryacyo amateka meza ukwayo amateka mabi ukwayo hanyuma tumenye kwateza ikihe imbere twakwirinda ikihe aho ngaho rero niho turi wese bawumva amateka uzasigara meza cyane ushingira kugize kubera nakubwiye twe twiyambaza Uwiteka Rurema waturemye aturema aduha irage ryiza ryo kuharanira ibyiza twirinda ibibi ibyo dukora kano kanya kera hazaza bazaba byita amateka ibi dukora biri positive kano kanya karentire nona ubu ngubu nyine nibyo bizitwa amateka kuko nibyo mwita amateka cyangwa twita amateka nabyo icyo gihe nibikorwa byari biriho icyo gihe yego abaharaniye ibyiza nibo bavugwa ko bakoze iby'amateka meza abakoraga ibibi nibo bivugwaho ko bafite amateka mabi y'amadega bityo rero hitamo kora neza gira neza wikomereze neza yawe uzayisanga imbere igutegereze mwikorosi mukomezanye ntituzaho muzagarukirana n'inabi yawe uzayisanga imbere mwikorosi gutegereze ntituzi ntimuzi aho muzagarukirana nayo mateka inabi yawe iyo bityo rero ni kera gake utakiriho cyangwa nihashira imyaka n'utwani kukiriho bizitwa mateka ibyiza wakoze bizitwa amateka ibibi wakoze namabi n'ububishi bizitwa amateka mabi aho ngaho rero amateka niho zingiro ryayo abakuru n'abakurambere nibo badusigiye umuco gakondo kanani yacu tuyisigasire u Rwanda rwatangiye ryari rwahanzwe nandi wiswe izina nandi inyuguti zingahe zigize u Rwanda nyuguti zingahe zigize u Rwanda yego icyo gihe byasobanuraga iki irage ryari ririmo mu mateka kugira ngo u Rwanda rugire izo nyuguti byatewe n'iki kuki batarwise irindi zina se ahubwo impugu zari zirimo mbere y'uko rubu Rwanda izo mpugu ziracyahari nimba zitakihari na mateka yari na mateka meza cyane amateka mabi u Rwanda nirwo rwabanze kuba u Rwanda niryo zina ryabanze kwitwa kino gihugu cyangwa kino gihugu cyari gifite izindi mpugu zifite andi mazina bitari u Rwanda ahubwo u Rwanda rukaba rwariswe u Rwanda nyuma kubera guhuza izo mpugu zose hamwe aho rero niho ruzingi urw'abanyarwanda abanyarwanda n'abanyarwanda kazi mwarimu mpuzamahanga mpuzamakuru nicyo cyanzanye mbahurize ibihe byabayeho mbihuze n'ibiriho mbibahurize n'ibizaza hanyuma mbereke ukuri kw'ibintu yihisha abanyabwenge kuri iyi si ya Rurema musaza ukuri umunyapolitiki mwiza w'amahoro nicyo cyanzanye yego yego urabona miseri yakuzanye ku isi tuzayigeraho burafi byo ni urucabana wari uzi ko tuzabona na cyagiye bwa nasohokaga 2017 2015 ku itariki 14 z'ukwa karindwi 2014 na 2015 kuri ayo matariki muri ayo mezi wari uzi ko tuzahura oya ubwo nibwo igitabo cy'abaruda na gidekarayo cy'impamvu nziza nyinshi 200 ku mugaragaro ubwo rero icyo cyagombaga kuduhuza cyubahwe ku isi yose cyatangiye kuba umusemburo w'ibindi byose yego ubu se ntago ukibaye wagishyize kirahari kirahabaye buri ugishaka wese anzanyandikira ku gasaraba 257 384 86 22 nkakimuha mu buryo bwose bushoboka bugezweho bw'ikoranabuhanga bafite ama WhatsApp kitakara ku nomero zabo cyangwa ku ma WhatsApp yabo vuba vuba ukigurisha ngahe
igitabo cy'amahoro ntikigurishwa. Igitabo cya Ruda ni igitabo cy'amahoro ntikigurishwa. Kandi amahoro si amahane. Ukizwa ntagitangira ubundi. Niko kandi waratakaje umwanya ucyandika. Niko Imana yabishatse. Ese ibintu bya byose ni Imana, ni Imana. Uri intumwa. Imana niyo mugenga wa byose. Uri intumwa se? Ababayeho ari intumwa bari bafite amaguru atatu ku buryo nge mfite abiri. Uraseka mu bikomeye Baraka TV. Uracyaseka. Uraseka mu bikomeye. Intumwa ntabwo zari zifite amaguru atatu, nawe ntiwabura kuba intumwa. Narutse abana. Yego. Wahasimbuka. Watumwe nande? Yandemye hari aho yagiye. Iracyahari. Naho hashinga umuhate, ntuzahashidikanye rero. Niyo yagutumye, yakuremye. Yagutumye niyo yakuremye, niyo yagutumye. Oya. Ubu se wowe ninde wagutumye kuza? Ndakubaze ndi perezida nyaperezida, ninde wagutumye kuza? Nje wizanye. Ingengagitekerezo ni wowe wayishyizemo. Cyane. Niwe wigegeneye umunsi n'amasaha cyane, ninjye abyiteguriye. Wifashe neza uririnda kugira ngo kimodoka kitagukonkobukana, kitaguhitana, udahura n'intare guhekenye gushire mu imbere y'imbavu, gutyo gutyo byose waririnze, wari umuhatari. Yego. N'abagorofanyage babashimuta abantu bose ni wabirinze ku bwawe, si ku bw'Imana. Ya igihugu Imana yagishyizemo umutekano, igenda igihugu ari byo cyamfashije. Ubu se ntababuriwe irengero kandi gihari. Uwagufashije bo kucyo atabafashije. Hari igihe abantu bajya bavanga igihugu gishyira abagome ntigishyira abagambanyi. Hari igihe haba harimo umuntu ukifite umutima w'umunyamaswa. Zibona. Rero ndagiye kutureba. Yego. Bari kutureba. N'ubundi sinababwiye ko baba bagenzura kwa perezida wa Rudi, indege ziba mu kirere ziharindiye umutekano. Buri nyuma y'iminota ingahe baba hari hejuru, kandi bose baba bazomera, baba bafite ibikoresho by'ikoranabuhanga. Nari kukubwira. Yego. Umunyarwanda yavuze ngo igihugu gishyira abagome ntigishyira abagambanyi. Igihugu gishyira abagome ntigishyira abagambanyi. Abeza se bukabashyirahe. Abeza. Nabo baba bahari. Reka ariko dukomeze icyo nashaka kukubwira. Uzi ko maze iminsi ndeba, ahubwo nkabona abantu bifitemo ubugome. Kaminuza. Ndi kubona umuntu. Ujye ubyongeraho ubugome kaminuza. Ndi kubona umuntu mu burasirazuba bafashe baratema, nkaho bidahagije umutwe barawutwara basiga igihimba. Ni umukecuru w'imyaka 60. Nitanu hafi aho ngaho. Ariko se ubungubu uba washwanye n'umuntu cyangwa se mufitanye ikihe kibazo kugera ku kigero cy'uko umwishe mu buryo bw'agashinyaguro nk'ako ngako, biba byagenze bite nyine? Ntabwo ngiye njyambishyikiye. Ntabwo bikurura ngo byemere. Ntabwo mbikurura ngo mbyumve ukuntu umuntu aba mubi kugeza ku kageni. Kuko umuntu yaguhemukira ni urugero, cyangwa se ukabyihinga mukanabikora nta n'ikibazo mufitanye, kugera ku kigero cy'uko umwishe nk'aho bidahagije, nibura ngo umwice bibiraho ugashinyagura, ukagera nawe utema umutwe ukawujyana, ugasiga igihimba gusa. Abantu ni abagome rwose. Imana imworohereze, imwakire. Imana imwakire mu bayo. Ariko noneho hari ibice bibiri mu kiremwamuntu. Hari abantu kuri iyi si barengana. Yego. Hari abandi barenganya. Yego. Hari abafite impano zo kurenganywa kandi bigakunda, kandi wowe bakurenganyije ntibikunda. Hakaba n'undi ufite impano zo kurenganya bigakunda, undi akagira impano yarenganya ntibikunde, ahubwo abarengana ururiya bakamutabara bakanamurenganura. Wowe wari ukoze mu nganzo yo kumurenganya ugahanwa byifatika. Hakaba rero n'abantu ubona nk'abo ngabo benshi bijya bibaho, bibabaho kugira ngo Imana itambutse isomo ryayo. Iyi abantu bareke kwirara cyangwa nk'abana bato bakivuka batigeze babibona
ku social media batajya mu nama z'abakuze aribwo bakiza ku isi ibyo bintu batazi ko bikoreka bamenye yuko ubwo bugome burimo bubaho mu kiremwa muntu ubumenye ingiro mbese babubone nabwumve bahabwe n'ingero ngo byabaye ahanaha nkuko utangiye ubivuga umukecuru wiye wahanaha kare k'iburasirazuba kamwe muri two gutyo gutyo ubwo ibyo byose biba kubera imigambi y'Uwiteka ariko none hakaba n'abandi bibaho nabo barabikoreye abandi ahubwo ari amateka azi ya yandi yo muri Bibiliya ngo uzitisha inkota nawe uzasogotwa n'indi uzica umuntu abe umugwagasi nawe uzaba umugwagasi uzagira neza ineza ugize uzayisanga imbere uzagira nabi inabi yawe wagize uzayisanga imbere n'ubundi ibyo rero wowe nk'umuntu waze kuri iyi si uzirinde gukoresha amarangamutima santima mushyire hasi gusa wowe urebe witegereze ubwire mana kora ibyoroshye kandi bikwiriye worohereze uwarenganye na nyiri bayazana n'uwakomye mu mbarutso bose urebera icyarimwe ukabasuzumira icyarimwe ukabwira imana ikintu cy'ubwenge isuzume irebe igikwiye kandi cy'ukuri yoroshye yorohereze abarengana ihane yihanukiriye abarenganya aho ngaho niho ruzingiye kutagite isubona ureba ndebere nk'urugero nje yonza kuba nari umuntu mubi abangiriye nabi nanjye mba narabagiriye nabi kuko ubushobozi n'ubwenge n'ubumenyi n'ubunararibonye technique zose nzibiceho ariko sinabikora none hari nabo Imana iba yarabi buhaye ubwo bukoryo bakahita birukanga bakabikora mu rwego rwo kwihora no kwihimura nagiye mvuga mu bindi biganiro ko kwihora ni umuntu kwicira umuntu umwe nawe ukamwicira umwe akakononera ikintu kimwe nawe ukamwononera ikindi nicyo kwihora umujinya w'umurandura nsusa akabaho no kwihimura kwihimura umuntu akwicira umuntu umwe wowe ukamwicira abantu igihumbi cyangwa ibihumbi icumi icyo nicyo bita kwihimura ayo niyo maranka y'ubugome noneho iyo uvuye muri urwo rwego rero hari umuntu uguhemukira wa mbere undi akaza aze kwihora none wihora akaba ari ugaragara kandi nyamara uriya ari we wagushotoye abantu aho santima sizo zikoze ntabwo ari ukuri kukoze kuko we ashobora kuba azize imbarutso yakomyemo ari we nyiri bayazana ugasaba niwe bagiriye santima kandi abarenganye yarenganyije bari hariya bo bagiye kwihora gusa ugasanga none hari umuntu aba ntibihoye hakaza undi uze kwihimura akaba mwiciye umwe nk'uko nguko we akaza akamwicira benshi cyane n'inshutize benshi icyo nicyo bita kwihimura ibyo rero byabayeho kugira ngo Imana irebe ibipimo by'abagome ubugome burarutanwa nk'uko n'ineza irutanwa nk'uko n'inabi irutanwa yuri umucamanza mwiza ushyira ku munzani ukagena n'ibihano ukurikije uburemere bw'ikosa nizere icyo mvuze ufite giga zibyumva nkanjye rero umunyamategeko n'impirimbanyi y'uburenganzira bwa kiremwamuntu bose rero yaba uwihora yaba uwihimura yaba uwarenganyijwe yaba uwarenganyaga abo bose wabafindura ute ni kaminuza nyinshi zibafindura n'ubwenge n'ubumenyi buturuka ku Uwiteka
n'ubunararibonye n'ubushakashatsi ukabwira imana kubera yaguhaye ubwenge ugakoresha n'ikoranabuhanga abo bose ugashobora gufindura ukuri ariko nyine n'urugero tubivuzeho n'urugero abagore babiri baburana mu bitaro ngo nije wabyaye uyu mwana gutya gutya hari umukirekazi ushaka kumugura akoranye n'umuganga akamuburana n'umubyaye nyakuri nawe ari hari wakiranura utabo bantu baburana umwana biragoye ariko kubera nta gipimo ako kanya wakoresha kugira ngo umenye umwana n'uwande muri aba babiri baburana ahubwo uravuga mwe ndabona ikibateranya cyakemuka tukemure kino ubundi turi mu nzira z'ubumwe n'ubwiyunge twiyunge katufata uyu mwana tumubage tumutsemo kabiri umwe atwara igihimba undi atwara ikindi wowe uratwara ikihe undi akubwira nge ndatwara icy'umutwe kuko yashakaga gahanga ke undi ndyoya nge n'icyo cy'amaguru mu kihorere nge umwana wanjye mu mumpe wese nta mpamvu yo kunyitsira umwana ukabona ko we icyagamize n'umwana we cyagamize icyatagamize ni igice ariko ba abandi babariganya kubera uri umwarimu mpuzamahanga umuyobozi ukoresha ubwenge ushyira ku munzani uhita ufindura utari nyiri mwana umubonera ku mbuto agiye kwera ku kanya ku ndoro ye ku mvugo ye ku myitwarire gigaze zose zihita zikusanya imana ikagufasha ukahita umufindura mu bufindo butaruhanyije ngere niyo mpamvu nkubwiye nitwa barafinda naze gufindura kugufindurira abihishe n'ubwenge bwihishe n'abanyabwenge bihishe bishishanya n'ibitari byiza n'ibyiza byose naze kubifindura rero nicyo cyanzanye nk'umusaza w'ukuri umuyobozi nyamuyobozi mwungutse kabuhariwe mpuzamahanga mpuzamakuru iyo mbabwira gutyo ndi umuyobozi uzambuka imipaka yose ngenda nkiranura abarengana nkiranura abashamiranye bose kandi ndaramye nge nicyo cyandanze kuva mu bwana sinjya mbogama sinjya ndya ruswa sinjya ngira santima nta kene watu nta cyanda kuzi nta kana ka mama nta kana ka data kirazira kikaziririzwa ni ukuvuga nge nimba tuziranye nkasanga urenganya umuntu ibyo byo kuba tuziranye ntabwo bifataho rwose ntabwo bikunda ntuzanabyitwaze werenga kora igikwiye kidakwiriye ukirinde gusa yego usinzitwaze ko tuziranye numve ko ntaho nyoba umuntu ngo bitarangira nuko tuziranye oya kora igikwiye kidakwiriye ukirinde ubwaho ngaho iyo nkuru y'uwo muntu barenganyije nabandi ntubona nk'uwo ko bamuciye umutwe ubwo hari abandi bari gucibwa imitwe barundanya imirundo by'imitwe ahandi hantu hataraho mu gihe wowe ukitaka ukiriri umuntu umwe hari ahandi hari amasiteri ibirundo by'imitwe y'abantu bari kubabaga kano kanya babakira kuki se ubwo bugome buri kwiyongera cyane mu bantu ntabwo wavuga ngo biri hirya y'ikabuga gusa cyangwa ngo biri Kongo gusa cyangwa ngo biri Mozambique biri muri Malawi z'Amerika gusa cyangwa biri Afghanistan cyangwa biri Centrafrica cyangwa biri muri Korea zombi ya ruguru ni y'amajyepfo cyangwa mu Bushinwa cyangwa biri mu Burusiya kwa Vladimir Putin na mukeba we bahanganye ku rugamba ya Ukraine ntabwo biri muri Ukraine gusa ahubwo biri mu bihugu byinshi bitandukanye nkuko mbikubwiye ngo hano ni urugero rumwe rw'umuntu umwe hari ahandi hari imitwe y'abantu bari gupakira amakontineri n'amakontineri y'imitwe bayitwara kuzayikoramo business nyuma kera gake oya bakata imitwe y'abantu bakayipakira bakajya gucukura ahantu bakayitaba ikazava mu ikizira ikazabora yamara kuvaho za nyama ya mitwe bakayitwara yose bakazayikoreshamo ibindi bintu oya buriya ino mitwe yacu aba ari iboro ni amaboro
Wakada? Eee, ubwo urumva rero abantu benshi nabagome kuri yese. Niyo mpamvu Imana ujubona rimwe inyuzamo ikatuma umuntu abyara abana babiri cyangwa batatu basimbure bariya bagorofanyijwe ku isi. Ibyo byose ni wonders of God, ni bitangaza by'Imana igikora. Ntibakajye bareba abantu bagize amahirwe bakabona babyaye impanga ari abakene cyangwa ari abakire cyangwa bakavuga ngo wenda bazabaho bate biki ko basabye Imana umwe bifuzaga umwe babyaye babiri batatu bane batanu icyarimwe ujye umenya ko ari igeno ry'Imana upfa kuba atari abana b'imvaruganda atari abana b'intanga atari abana b'imvaruganda bapfa kuba ari umwimerere mwe mubakire ibisubizo byo kuri birashye yego kandi mugiye mu cyihanganye mutegereze mukomere cyane ntimugakomereke wowe nta muntu uteganya kuzagorofanya kuvura ku isi oya ntibibaho erega abanzi baranzi n'abandenganya bose bandenganyaga abanzi z'ukuri kubera abantu atari abanyakuri batinya ukuri kuba baba kandi njye nkaba nari umunyakuri bakavuga ngo ukuri kose siko kuvugwa none ikinyoma cyose ni tekinika ryose ni ryo rivugwa none nababwira bubu rero na bibiliya se ntujye usoma bibiliya mugenda mwububa ngira kuri umuhanuzi mugenda mwububa umunyakuri abareba bareba bayoka ngira kuri umuhanuzi ukuri ujye ubyongeraho ukuri ubwo we ntabwo ujye usoma bibiliya kuyisoma birakubwira ujye umenya ubwenge ariko none kandi kumenya ubwenge si ukumenya ubugorofanya abandi cyangwa urenganya ntabwo ni uburenganura guharanira ukuri nibwo bwenge bwiza buzima buzira umuze kandi bwuzuza ubuziranenge bw'Uwiteka apana ubwuzuza ubuziranenge bw'inkiko z'abana b'abantu kuri iyi si yego niko gahunda zimeze niko zimeze muri bibiliya tereho kashe bibiliya twagiye tubonaho Yesu Kristo yajyaga avugira mu migani muri parables yego niyerure twagiye tubonaho azimiza twagiye tubona byinshi kiriya gihe nuko yabaga yanga kuhita avugisha ukuri kubera ko hari ukuri wavuga kugakomeretsa abantu hari ukuri wavuga kugasenya ibintu rimwe na rimwe rero ukuri hari igihe tutakuvuga kugira ngo turinde cyangwa se tureke kwangiza n'ibihari niyo mpamvu nababwiye buhoro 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 apana kugenda uhituritura niyo mpamvu nababwiye mu bitabo by'amateka ngo twe abaruda twigira abarezi kandi turi abarezi tugaca bugufi nk'ikabutura bakatwibeshaho ubu ugereranyije imyaka yatambutse 2017 uhereye 2014 na 5 na 6 na 7 ukangereranya n'ubu ishusho bari bamfiteho icyo gihe niyo bakimfiteho yego niyo bakimfiteho yego muri comments bateraga icyo gihe nizo bagitera yego ibyo wabyemeza wari uhari byemeza nari impari 2017 ibyo bangorofanyaga bavuga ntaragira iwanjye ntahazi bavugaga ngo iki mbwira ukuntu bavugaga ngo bavugaga ngo iki ngo tuko uyu munyapolitike mwiza w'amahoro tutamuzi uvuga w'ikanombe mu rutoki hano hose hari urutoki ugasanga uwo muntu ntarahaza abakamembe abanyaruguru ntarahaza akaba yahakana wenda urugero ikibazo kuko ntago yarakuzi oya hari uno wateraga comment akavuga ndamuzi ndamuzi kandi ndamuzi kandi akavuga kwanzi mu buryo buri negative ubwo uwo dosi imbere y'Uwiteka ntiriyo oya yarahanaguritse niyo mpamvu nakubwiye muri cya kiganiro cy'ubushize ngo ntihazagire usiba comment screenshot yarakozwe buri kintu cyose byarabitswe iterabwoba ryigiye oya kugira ngo urwanye iterabwoba nuko ubuze ikiritera n'abaritera n'uburyo babyitunganya none ukarwanya icyuzi ngo icyanzanye rero ni ukurwanya ibyo byose kandi ntiwajya kurwanya ibintu utazi ikibitera abakoma mu mbarutso niyo mpamvu nakubwiye bashira agapira hasi kidunde bose bakozeho imitwe y'amano abagorofanya bose
boss abagorofanye bashaka gufobya umuntu kumwita icyo atari cyo kumubatiza icyo atari cyo kumusiga ibara atari ryo abo bose bashira agapira hasi kuko habo hari imbere iyo mbumbuye page nkuko nakubwiye ntaho mbona nireba baragusigaga oya wamsi ziryiza y'umweru ubwo arabizi ko yakoresheje umweru n'uwasize akoresheje ry'umukara cyari ry'umutuku cyari ry'umuhondo ryo mu bururu ararizi barayakoresheje ibyo birabareba njye mbaye mbaburiye ndi umusaza w'ukuri ahubwo utazi ikintu aho kugira ngo avuge icyo ntamubwiye ajya afata nomero yanjye agasaraba 250 7-3-4-86-22 anibarize njye mwibwirire ntagendeye ku mabwire nagendeye ku by'abantu bavuga nawe akagwa muri icyo gihirire ntakazike nuzabugiye ndi umuhanuzi w'ukuri arega hari abakuzi hari abazi amateka yawe none nawe hari ibyo ushobora kubeshya abantu kugira ngo urimanganye amateka yawe urimanganye ibimenyetso nk'ubu wowe nanjye ubwanjye ninduza amateka yanjye kusumbya undi ubuza amateka yawe njye ubwanjye nza amateka yawe ariko nk'urugero undi amvuze amateka ntara yamutumye ashobora kuba ari mukeba wanjye akamvuga ibitari byo icyo gihe ayo si amateka yanjye ahubwo ni amateka ye y'amahimbano y'amapiratano we munyamakuru nuzajya kwakira amateka nk'ayo njye nyirayo atari njye wayabigizemo uruhare ngo nkwemerere ngo uwo muntu ibyo avuze nibyo cyangwa si byo icyo gihe urumva muzamukoze icyo bita ubufatanya kose n'ubu hari amateka donc hari ibintu nkuziho utiyiziho tanga urugero oya ntabwo ndutangira hano oya warutanga ntabwo ndi butange uko byagenda kose hari ibintu bazi aho ngaho ayo si amateka yanjye ahubwo amateka nakubwiye habamo amateka meza n'amateka mabi yego amateka nta wiyagorofanya nta wiyahendahenda aba yikora nimba mvuga gutya najya kuvuga ibyo Imana itishimira Imana igafungura ururimi rwanjye ikarugobeka ukuntu rukigobwa ubwo ni ukuvuga ukanziho nk'urugero wowe ushaka kugatwara nk'akamenyetso ariko utafite impamvu uvugiye kumvuga amateka atari yo ahubwo wambaza kuki ukunda kuvuga gutyo nakubwira ngo wenda wowe Imana ninjarwa ku buryo muvugana buri kanya ngo hari igihe ujya kuvuga ngo akantu ngo ururimi rukisobwa kandi muri comment bajya bandikamo ko uvuga ururimi nibyo nakubwiraga kandi ibyo nakubwiraga ngo amateka byo kuvuga ururimi icyo si ikibazo kubera yuko ikibazo si ikibazo ibintu bisanzwe bibaho niyo mpamvu nanjye nzamuye iyo ngingo ahubwo wowe ubushaka kwirengera niyo mpamvu nshaka kukubwira ushaka kwirengera nshaka kukubwira amateka amenywa na nyirayo yego mbere na mbere yego abandi bashobora gufatira kubibabi kandi nje nyiri gicinci n'amashami amato amanini n'amato ni wishingiye no kugihimba njye mpari umva amateka akomeye nayahe abo rero bamvuga ayo ntariyo ntayo ntabwo babanze nka wa muntu nakubwiye ari mu ntariyo akajya gutera comment iri negate ntiturahura ntaho twagonganiye ntacyo dupfa ntanzi simuzi agatera ari negative urumva ko abari kwivugira ibye azagigira nayo mateka ese tuvuge n'urugero k'ibintu bibaho ko watubwiye ibintu byinshi ukatubwiye ejo hazaza hawe baka kanya n'uwo munota umenye ko ugiye gupfa ugapfa nk'ejo ibyo watubwiye byose urumva byabirangiye ariko ntiwagenda wigaye wowe uba wumva iyo gahunda nyifite yo gupfa gupfa se hari umuntu ubyigenera uwo nguwo n'ufite imigambi nk'iyo afate gome asibe yapfa mbere yuko mpfa nuse ntuzapfa kandi ikindi
urupfu rwanje rumwe gutye uzi icyo rwateza urakize ntago nyize uzasaba imani ikwereke kubumbura page gusa urebe ibiri none se ni guha ubwo bushobozi none se bafi ni wewe nyine ni wewe nyine wapfuye sawa sawa komera di none se wewe ni wewe nyine wapfuye ku buryo wapfa nge nakubwiye yese nakubwiye yese mpfuye umva mpfuye hari ikibazo wabona nacyo iyo ni dossier yawe nge ndi kubwira kukubwira iya mateka yawe yego yawe yibigwi byanjye mpuzamahanga mpuzamakungu ndakubwira iyo umuruda mukuru perezida nyawe icyanzanye ntukize yego icyamvukije mvukira mu kiraro kandi kunzira mu museso rirasa mbona nkavukira ku mugabane umwe nkakurira ku wundi mugabane nkavukira ku mugabane umwe bukira ngeze ku wundi mugabane nkavukira ku gataka nkambuka inyanja nkagera ku kandi gataka igihugu gikikizwe n'amazi ntabwo abantu bamenye iyo mpamvu kuba ndiho ngezeza aya magingo ntabwo ari impuhwe z'agacya cyangwa z'uwariwe wese uzi ntare nahuye nazo ntabwo nzizi mwahurira gareza ubaga mu ishyamba inzi amayira nanyuzemo ibigunda nanyuzemo urabizi nyine wahuraga n'intare wabaga mu ishyamba inzira mire najye nsimbuka inzoka nasimbutse urazizi ntazo nabonye abicanyi babagome ka butindi batema imitwe y'abantu bayita mashu bayigurisha uzabona najye nsika yego uzi ibintu nanyuzemo kuri isi ya rurema sinabe kwifuriza kuko hari umunyarwanda mbyifuriza bikamushikira navuze ngo kandi cyose cyo nifuriza umuntu yego njyaho navuye naho ngeze naho ngana ni gihaza abandi bose bashira agapira hasi kidundi nge nka pasipasi ku buri munyarwanda wese n'umunya East Africa n'umunya Afrika nuturi isi kiremwa muntu ku isi nige ugiye gupasa pasa agapira kagere ku kiremwa muntu Imbuto Foundation yose bose bazafatire kuri urwo ruzitiro ineza iza kwirakwire ikwirakwize na buri muntu wese yego nige bigiye gushibukaho ariko buriya ubuzajya ukora note na nuze na Trump wabonye ko Trump bamutoye Trump baramutoye ariko abanyafurika arabonye bavuga ko ari ikibazo ku banyafurika nawe niko ubibona nkoze neza cyane mbere nari nababwiye kumanika ikiganza cy'amahoro kandi kindi ndacyabitsindagira ikiganza cy'amahoro kigiye gutsinda gufata ibendera kubera cyanditsemo amahoro aturuka ku Uwiteka kandi bizira amahoro y'amahugu y'uburiganya ikindi nababwiye ko iyi si igiye guhinduka ihinduka muri buri positive cyangwa buri negative bazabyakiriza abiri habiri ni ukuvuga leta zunze ubumwe za Amerika iyi myaka iyi ngiyi iyi manda biyamamariza hakagira uyatsindira yari gutsindirwa n'umugore ni umugore wari gutsinda aya matora oya ni umugore wari kuyatsinda umugore ni wari kuyitsinda aya matora nawe ari kuyobora oya ikibazo cyavutse ni gutya brafi oya nge mbaye mbabwiye uratuma ntava hanga hano no nge mbaye mbabwiye amerika buriya yari kuyoborwa n'umugore biza guhinduka nawe wari kuba next president biza guhinduka gute rero imana nyine njya mbabwira imana nta muntu yigorofanya nta wijya mu mwenda ubwo ngayo nguko nge ndi umuhanuzi w'ukuri kandi mba mbabwira ukuri kuba kuri iyi si muba mutazi uwo mugore yagiye si ni amabanga uwo mugore yagiye kujyaho ku bw'umugambi w'abantu ntabwo ari ku bw'umugambi w'imana ya yari yishize ku bw'umugambi w'ubutatu bw'abantu napana umugambi w'imana ubutatu no abashaka kuvuga ngo ubucamanza
bwo kwisi ikindi ubutegetsi bukomeye bwo kwisi ikindi inteko ya benshi ariko itazagira ukuri ubwo bari kuzarenganya benshi ukuri guke kwari kumaze kugenda kuboneka imana hirya hino imana imaze kwitamurura abantu bari bagiye kwirara babyine bakore ibintu byinshi ariko imana kubera itagibwa mu mwenda yagomba gufata umwana wakuriye mu bimodoka bihenze kandi yagomba kuzana umwana w'umukene niwe wagomba gusimbura hari kubera yakoze icyo kimenyetso yahise atebereramo muzakurikira ibitabo by'amateka ni nawe wagombaga kwamamara akamamara bose ari we bakunda bose n'utazi gusoma no kwandika n'utabona akajya yumva ko ari buri burahira ari buri butsinde uwo yitwa nde yitwa nde yagomba kuba umugore wagomba kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika afite ibisekuru bikomoka no ku bundi butaka bw'ibindi bihugu iyi niwe wagombaga kuyobora kuko ukomoka ushibuka ku babyeyi bombi bo muri kira gihugu ntabwo yagombaga kuba umudamu yagombaga kuba akomoka ari umudamu ariko afite inkomoko yahandi hantu ababyeyi be bombi atari bo kuri uwo mugabane niwe wagombaga kuhita akaba ariko yakoze ikosa yonyine amanike intoki eshatu hejuru mu kirere ebyiri zisigara zireba hasi yari kuzamura atya yonyine nicyo cyari gutuma atsinda ngerega mujye mufatira ku ruzito mwarimu mba nababwiye we yari gukoresha ikiganza cy'amahoro ubwo ntiyakurikiye iby'abaruda barimo ni ukuvuga ikindi Trump nimwe mwamushyizeho yakurikiye by'abaruda nimwe mwamushyizeho ikindi njye kankubwire ntiwaze ku isoko ry'amakuru isoko ry'amateka n'ukuri n'ubumwe bwa kiremwamuntu kandi bishingiye kuri siyo kurasa mu mirongo n'imigambi y'Imana ishaka yifuza apana siyo tekinokurasa ndi kwamagana siyo tekinokurase nawe ugashaka kuyiburanira ntuburanire siyo tekinokurase mbisubiremo Amerika amahirwe yarabonetse ku bagore yarigiye kuyoborwa n'umudamu yakoze ikosa amanika intoki eshatu mu kirere imbaga y'abantu yateranye ibyo nibyo byabaye imvo n'imvano ye yo kudakunda kwa byose kandi niwe wari ufite igikundiro ku isi yose cyahise cyose kirangira nk'isabune nka bombo nka bushi umurabyo uratinda naho cyanyuze nka spirit nka kore ntiyamenyaho binyuze yego kandi kindi umuntu wari utiyumvisha ibyo ku isi bitewe nuko nakubwiye yakuriye mu bimodoka akura mu buzima bwiza yari atarahuraho n'abagorofanyaje bagomba kumunyuza mu kumugorofanya bakamugorofanya kakanguka bagakangura ubwenge bwe none byakwikubitira kuri ya mahirwe imana yatse wa mudamu igahita iyamukubitaho ubundi akitegura kujya kurahira uwo ni uwo Trump none naza we mu byahanuwe mu buhanuzi bw'ibitabo by'amateka mu bakuru n'abakurambere ibintu ni bibiri ababona ko ari mwiza bakurikire filimu ababona ko ari mubi bakurikire amateka bakurikire filimu baraza birebere isi igiye guhinduka ku muvuduko impinduka isi nshasha igiye kuza ku muvuduko nagiye mbateguza abantu kenshi
ngo bizaza nakataraza kazaza kukabisi ubabomboriye paje ukababwira ibigiye gukurikira batanye kuvuga ngo uri umusazi katubihorere bazabyakiriza biri isiraje isirazi barebi abari barigize karampenge aho ngaho ubikura hese we barafinda seko nje nababwiye nje ndi umusaza ukure buri kinyeza n'ikinyagihumbi havukamo umuntu wihariye udasanzwe kandi azanwa n'Imana avukamo umuhanuzi ukuri umufilosofe mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu incabwenge idasanzwe umuyobozi nyamuyobozi cyangwa hakavukamo umutegetsi nge rero navutse ndi umuyobozi nyamuyobozi nyawe w'ikirenga kandi mpuzamahanga mpuzamakungu wambukiranya imipaka nge ngezi bugande ku bibazo byabananiye navuga kidogo byose bigakemuka Uyezubugande bahaye urugero ruto barafindura be katufatira ku rugero rwa Afghanistan ubona Afghanistan ugezeho byakemuka ntubona Afghanistan yego ntubona mukeba wa Amerika ko ari Afghanistan yego ntubona Afghanistan ko yayobowe n'igihugu runaka n'amahanga yose akajyayo ndabibona nasese karakaburu ijambo navuga bose bahita bubahiriza iryo barafinda yereka kube none se wabuze inzira ikugeza katuvaho oya katuvaho tumanuke hagati Afghanistan hagati kumusozi wa Himalayas yego hagati ya Pakistan hirya na n'Ubuhinde nzageraho hagati nzahavugira ijambo ryihumure amakimbirane yabayeho imyaka n'imyaniko hagati y'Ubuhinde na Pakistan n'ibihugu by'inshuti allies zabo imururi ya ruhande abashyigikiye Ubuhinde cyangwa abashyigikiye Pakistan ibi byose bizarangira none se reka nkubaze banzu hashinga muhate ndacyavuga ikibazo uraza kukibaza nyuma yego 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 urabona biriya biri Kongo urabibona yego biriya byose uko ntinda kurahira uko ntinda kurahira imiyaga ihuha amoya y'inkoko amabuno y'inkoko agaragara abaryi b'iminopfu baba bari tayari uzarahirira kuba ngo utinda kurahira uzarahirira utaratowe barafi ariko njye mukomeze mutinde muri ibyo gutese mutinda muri ibyo tegereza mwe ahubwo tegereza ntabyo gutegereza mugira inama mva ngo ngira inama ntabyo kugira inama kuko umuntu bagira inama ni wayisabye ewe ntawe wasabye ntayo nasabye ubwo urumva yuyingiriye ni nko gufata amazi uyamena ku butaka n'ubundi akengera mu butaka kandi umuntu afite inyota yo kuyaga reka nkubaze urambwiye ngo ugeze muri Kongo ibibazo byaho byakemuka ugeze mu Bugande byakemuka Afghanistan nuko mu Buhinde nuko ubwo no muri Korea ya ruguru nuko wabuze indege kugezayo njyewe ndakora ku mafaranga yanjye yanjye nimba uhamya neza n'umutima wawe kibiri mu Bugande cya muri Kongo byakemuka ndakora kuri tike yanjye nta muntu ndibubwire ngo mfashe ngo tufatire indege ujye mu Buhinde sindajya mu ndege nakakoresheje intege intege nanjye nkumva kuntu umunyenga wayo wimeze ariko ndemera nyigome ngo ufatire indege uje muri Afghanistan uvuga iryo jambo ibibazo byo bikemuke ugamije iki hagataho ugambira iki ugamije iki sha kuriganya gahunda uko zipanga wewe icyo ngamugerageza wigerageza perezida nyaperezida nyamugerageza kandi wigerageza kugorofanya umva perezida ibyahanuwe nibyanditswe ibigomba gusohora bitarasohora ikindi nk'akarorero gafatika kanyako ni ukuvuga iyo ntaza kuba narakandagiye ku butaka bw'iki gihugu hano nawe bwa uvuga ntubukiriho karakaraka urabeshya aho ngaho aba bose bidegembya bose nta n'umwe ubukiriho urabeshya abari kuri aka gataka ntibaba bakikariho abatakariho nibo babakariho nabakariho babakariho bari mu byago by'ibihekane
abatakariho bari mu bibazo hirya no hino babari mu byishimo bidasanzwe ariko sereka nkubaze sibyo aho ni hamwe aha kabiri kankomeze nkutsindagirira ukuri yego kuba narasesekaye kuri aka gataka abari imbere mu gihugu nabari hanze nta numwe wari kubahuza bari kurangwa no guswana no guhigana guhigana bahigana bahiganwa bahemukirana barimburana ariko kubera narasesekaye kuri aka gataka ikiganza cy'amahoro masa masa ujye umenya impamvu kuki tugitanga uzajye mu bitabo by'amateka reka nkubwire rero deba kankubwize ukuri gushoboka kandi k'ibintu byumvikana sibyo burya bajya bavuga bati ribaru waribonye niko bajya bavuga ni ijoro ntarindi kandi bibera mu ijoro ni byinshi kandi biba bikomeye yego hanyuma rero iyo umbeshye akukaje ni kuko ibitagera mu Rwanda mba ntabayeho ndakumva ngaseka nkituriza nkakwihorera kubera yuko mbeshejweho n'Imana ntago mbeshejwe no mu Rwanda kuko wageze mbaye mu Rwanda kubw'umugambi w'Imana kuki utagiye mu rugwiro kubatunga kamera ukaba waje mu birindiro bikuru by'abarundi uraseka uracyaseka mu bikomeye Erega baraka narababwiye mwe mwitone mugende gakeka none se reka nkubaze kuba naje aha ngaha ni ikimenyetso cy'uko wari umugambi wawe wateguye rero cyangwa njye nateguye cyangwa wumva itariki uri buyigeze nta mwuka uragushiramo njyewe nateguye ndavuga nti ejo cyangwa ejo bundi biteye n'igihe nabiteguriye reka nze nsabe barafinda ikiganiro tuzaganire none ukankwerurire impamvu ntagiye mu rugwiro yo utaza kuba waje hano uno munsi n'itariki uyimenye wari bukora impanuka bekarakaraka uracyahakana wari bukora impanuka yari kumaza imyaka ibiri n'amezi umunani mu bitaro oya utavuyemo oya vuga Imana ishimwe Imana ishimwe yahabwe icyubahiro yahabwe icyubahiro hashinga umuhato uzabisazireho rero uzagorofanya Imana rero iyo ntaza hano uno munsi nari gukora impanuka nkamara mu bitaro imyaka ibiri n'amezi umunani ya gendo n'abantu bibabwira ubwo butumwa babagezeho n'isi yose iri kubukurikira bafiri n'ibyo mwe ninjya nkubwira ikintu nakubwiye ujye uhashinga umuhate we wituriza kandi usaba Imana umugisha uhagije uyiturutseho iby'isi ubyihorere ibyisubireke bafise wambwiye ko utajya ubeshya mu buzima bwawe njye simbesha singorofanye ibyo mbwiye ni ukuri singorofanye hari amaturo se nkwatse hari amaturo nkwatse unabiro yashaka se njye ndakubwiye fatira kuri urwo ruzitiro witurize gusa yego ni ukuvuga ngo utaziha ushaka kurengera ugora mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu umufilosofe umuhanuzi ukore w'Imana yabazaniye kuri aka gataka uno munsi uburyo kano gataka ku Rwanda ureba kazavamo umurwa mukuru wa Afrika ibiriya bihugu byose uko ubibona politiki zabifata mpiri ububanyi n'amahanga bifata mpiri umubano mu bantu bifata mpiri tubane neza kandi tubanirane neza kandi umunyarwanda azahabwa ikuzo azagira icyubahiro ku isi yose ntago ibintu ndi kubyumva nuko bangiye ntaza hano nze giga zawe iyo ntaza hano nari gukora impanuka nkamara mu bitameze imyaka 2 n'amezi 8 nakwe bizirikane uzabibwire nabandi hano nabadukurikiye bari kubwumva buno butumwa buri gutambuka ku isi yose delegate no kuza kwawe hano uno munsi natangiye nkubwira kare nari nkuzo yego wabimenye ryari ariko nzaza kandi ntabwo wari wakatse audience wabimenye ryari ariko nzaza hano hashize nk'igihe kingana icyo bize oya naka kanya nshobora kukubwira ngo ikiri bube mu masaha atanu
ari imbere ariko nzagaruka hano ryaje umva wigerageza ariko umva nka kubwira ariko wowe abantu bakuri isi babashaka kwemezwa n'imigeri nka moto nkababwira ibintu bya kuri isi wigeze kubikomaza byose siko bivugwa siko wavuze yego niko navuze nge na mu cyica kigano cy'ubushize nakubwiye ko yo nkubwiye iki ubahiriza icyo yo nkubwiye ngo iyo nzira wiyunyuramo ngo ugiye he ngiruna kuyunyuramo ngiye ngo urwo rugendo ugiye kujyamo ntuzarugemo tutarongera guhura niduhura uzabone kujyamo tutarahura ntuzarugemo uzubahiriza ibyo ntuzanyuranya nabyo oya muzumva ubuhamya bw'abantu benshi nje nagiye mwarimu mpuzamahanga mpuzamakumbabwira akavuga ngi urugero na bya abana b'abakobwa gusa kandi numva mbabyaye bandya ndaribwa ndaribwa sinzongera kubyara narariwe namwe warariwe cyane warariwe none wabya abana b'abakobwa ugiye kuzabyara umwana w'umuhungu wanyuma kandi azaba umuhererezi abantu bazajya ku mateleviziyo na maradiyo babaha ubuhamya ubwo rero abo bakihakana ni umuhini mushasha ari kubatera amabavu nibwo bakimbona ntabwo bari banze njye sinsanzwe narababwiye nzaba uwa mbere mba uwa kabiri nzanaba uwa gatatu kandi nikurikire ubugira gatatu nteye icyemezo cy'abaruda rero niyo mpamvu uzabona icyemezo cy'abaruda ni umubumbe harimo urukuta rwa mbere harimo urukuta rwa kabiri muzamenya impamvu yarwo isi nijo sawa urabeshya cyane imana utazayijyamo umwenda icyo nzi cyo ntinya imana aho gutinya abana b'abantu yego na n'ubu ntabwo nta muntu utinya narakikubwiye cyo narakikweruriye kuri iyi si nta kiremwa muntu kingorofani ntujye ugira ubwoba se ntibibaho bwiki kuri erega yandemye niyo yambibamo ubwoba bwo nkavuga iyo irakaze naho umwana w'umuntu aratsiriritse njye cyo nsabwa ni ukwifata neza nkitwara neza nkaborohereza ntujye ugira ubwoba narakubwiye nanjye ubwanjye nditinya nakoze mu nganzo ibitabo byakwandikwa ese bafi uzi kurasa uzi kurasa hari imbura n'imwuzi gukoresha hari uwavutse ayivukanye nkubajije wowe wowe urabizi yego nge rero icyo uzagisubizwa ni uwiteka nge ntabwo naze gusubiza ibibazo bimwe na bimwe wese witeka hari ibyo nsubiza hari n'ibyo ntasubiza akomenye urigeze kuba umusirikare kubera kubera ni ikibazo nyine nge narababwiye ndi umujenerali mu bwoko ntabwo ndi umujenerali ku mwambaro birahagije kuri iyo ngingo kandi njya mbabwiriza mujye muri sesengura ubwo rero abakubwiza ukuri uzabarebe neza ubitegereza bumva ko bakubwiza ukuri nukubwira kubesha nawe uzamwitegereza uzafata ibihe byo gusenga no gusaba imana guha ubwenge bwo guhishura ukuri umushoboye gutandukanya ukuri ni tekinika ni tekinikwa n'abatekinikaji yego ushobora kumenya umunyakuri arangwa n'ibiki n'abatekinikaji barangwa n'ibiki yego bagenda bakaba kubita akarimi gasize ubuki gasize umunyu bamwe ngo mu gihe cyo guca harya ngo ni uguca amashu naho waratorotse urupfu njye ndakubwira njye ibintu byinshi aho bose abagerageze kungorofanya ntabwo byagiye bibahira nyine icyo gihe mu guca amashu harya ariko guca amashu njya numva bavuga ngo byaje mu mwaka wa za 80 na hafi aho birakomeza no muri 90 buri gihugu cyose byagiyemo ubu biri Kongo baraca amashu ubu ngubu bikaze cyane guca amashu
gutema imitwe y'abantu ibihanga ku murongo bapanga hari ibi ukagira ngo ni birundo nk'ama ukagira ngo ni amashu nyine warabisimbutse hase barafinda ariko se anamugana ariko reka ntekereze burundi aba bantu baguhigaga umutwe wawe babaga bagushaka hiki nsinge ngenyine abantu benshi barabagorofanyije nkuko wajya ubu muri gereza ugasanga harimo abarengana benshi gusumbya abazira ukuri uhishuriwe n'Imana ikakwereka ko uyu ararengana uyu ntarengana uyu kandi bose nta n'umwe wari wavugisha ngo akubwire ibyo ukamureba gusa ukavuga uyu ararengana uriya kiramuhama hari umuntu wambwiye ngo tuzaganira ariko tuzakigira mu kiganiro cy'ubutaha yego yakubwiye tuzaganira kubaze ari Afurika muri Afurika ari Uburusiya na Amerika ni ikihe gihugu cyangwa se ubona gifite inyungu abanyafurika ikibarenga uvuze imigabane itatu uvuze Afurika uvuze Amerika uvuze Uburusiya yego muri iyo yombi imigabane yose eh muri iriya yombi Aziya na Amerika Amerika na n'Uburusiya igifitiye uvuze none tuvuge ibihugu gusa yego Amerika n'Uburusiya igifitiye mu mara abanyafurika ni iki kuri iyo migabane itatu no muri ibyo bihugu bitatu bibiri ku mugabane wa Afurika tuzagikomeza ubutaha tuzagikomerezaho nibwo muzamenya ngo iyi si ibyayo ni amabanga nitujya kuyo ngingo iyi si ibyayo ni amabanga nicyo cyanzanye rero kuko abandi bose bagiye bavuka bose ku matariki yose barabagorofanyije kuri iyo migabane yose nta mugabane n'umwe wabaye shashi kandi nta mugabane n'umwe utaragezeho umunyafurika washinze ubupapa bose bayikandagiyeho ubupapa nababwiye ko bwashinzwe n'abirabura iryo jambo papa bituruka kuri papa kandi iryo papa rikomoka muri Afurika niho ryakomotse niyo mpamvu havuye n'inkomoko yo kusohora umwotsi w'umukara bajya gutoranya mu bakaridinari bashasha batoranye mu mupapa basohora umwotsi w'umukara ngo papa aracyabuze ntibavuze impundu basohora umwuka w'umweru bakahita bose bavuze impundu ngo papa arabonetse ibyo byose tuzabisuka hanze tuzi impamvu yabyo ariko ubupapa bwashinzwe n'abirabura bakomokaga muri Ethiopia muri Afurika ejo tuzagikomatanyiza hamwe yego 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 n'Imana nitaduha ubushobozi cy'icyemezo cyo kubivuga twazavuga no kubindi byose bizagira umumaro icyo tukazakivuga n'ikindi gihe kitarejo ntubishimangire kuko Imana ishobora kucyanga ibyo uvuga n'Imana bikubwira Imana ishaka kutacyemera hari uzakurikire no kera hari bitamba Imana yemeraga n'ibyitemeraga hari amagambo yemeraga nayo itemeraga hari ibiganiro yemeraga n'ibyo itemeraga nuko kera hatabagaho kamera ngo babibike ariko niko byagendaga n'ibyisi nakubwiye nti ngo n'amabanga ibyisi n'amabanga yego kandi aya mabanga yo kuri yisi afite amabango ibyisi n'amabanga wambwiye ubwashyize ambwiye ariko urabimbwira ngo Imana uruhinja ruvuka rutavuga urabimbwiye n'amabanga ifite amabango ayo mabango rero ni ibiti bishinyitse bakagira ngo ni amabanga nta banga riba ryiza icyitwa ibanga ni ikintu kikubiyemo ibitari byiza ahubwo ikikubiyemo ibyiza nicyo bita ingiramumaro cyubaka umubano umubano mu bantu ntabwo wubakirwa mu mabanga wubakirwa he umubano wubakirwa mukuri ariko biriya ujya wumva ngo ni amabanga ari ibiriya bita amabanga nta kuri kuba kurimo haba harimo ibintu bitari by'ukuri bakomeze babihembere babisigasire bitazameneka muri rubanda bikamenyekana kuko bimenyekanye cyaba ikibazo
nicyo bita ibanga murafinda amahoro amahoro masa masa kanizere ko Uwiteka yabidufashijemo neza twabigendanyemo neza tuzabigendanamo neza ibihe byose Uwiteka igihe cyose azagusoboresha kuza kubonana na perezida nyaperezida ubutumwa ubwongereze ku isi yose nkuko nakubwiye ko n'indege ziba zinyura hejuru y'ikirere cyacu hejuru y'ibirindiro by'abaruda ntuyibona ibifite ibikoresho bihagize by'amasatelite cyane ibikontrola bacunga umutekano wa perezida nyaperezida n'abahagana murakoze cyane iyo mpamvu ufite n'umutekano kanuka nyahabo ndabagorofanya babaho ntibagona tawa abayuda ntibagona